karande uriho ntigoranye nkawe, umwuka nagushobora wowe ugashoboka, amen, azanagushoboza kuko urashobotse. Urabizi ko uri umunyamasengesho, amasengesho usenga nayo ku munwa avuga, ariko se umwuka usengeramo wowe nawo mugirana isano. Niwumva ururimi rwo gukiranuka uzahinduza umwuka, ibyo urimo bihinduke. Uzasengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga, kuko uravuga ururimi rwo gukiranuka umwuka kumva. Ijwi ry'umukanguzi. Yesu ashimwe cyane, inshuti z'umusaraba, ndabasuhuje kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Nimugire amahoro y'Imana. Bene data, iyo tuvuze ngo mugire amahoro y'Imana, amahoro y'Imana ni ubuzima ngira ngo budasa n'ubw'isi. Ko amahoro Imana itanga Yesu yayavuzeho, aravuga ngo amahoro mbahaye si nk'ay'ab'isi. Ab'isi bagira amahoro ababeshaho mu gihe hatari amakuba. Iyo haje amakuba, iyo haje ibyago, iyo haje ibigeragezo, bakuka imitima. Ariko amahoro y'Imana ni ugukomera mu makuba, ni ugukomera ku munsi mubi, ni ugutsinda ibigeragezo. Amahoro y'Imana ni ugukura ubuzima mu rupfu. Amahoro Imana itanga ni ukubaho igihe hatari ishusho yo kubaho, ugaseka ku munsi wo kurira. Amen. Mugire amahoro y'Imana. Iyo tuba tuyiha amahoro y'Imana, ni igihe umuntu w'umubiri avuga ijuru, kandi ijuru tutarigishamo uyu mubiri. Ni amahoro y'Imana adutera guhamya Kristo Yesu, tukavuga Imana Data wa twese ko ari Data, ab'isi batubona nk'ibisanzwe. Hari korari yo ku Nkombo yararirimbye iravuga ngo rimwe na rimwe bakatwitiranya kuko dusangira, bavuga ibyo dusangira. Baravuga ngo ijambo naringendere ngo hari igihe kimwe bizasobanuka byose. Iyo tuvuze ngo amahoro Kristo Yesu atanga, ndagira ngo mbabwire ko muyatandukanye n'umutekano. Ubundi amahoro ni ubuzima bunyuzwe bw'umuntu ku giti cye, naho umutekano ni ukubaho bigenwe muri rusange. Sinzi niba icyo kintu cyumvikana. Ni uburyo bwo kubaho bwagenwe muri rusange, uburyo abantu basetinze ko abantu bagomba kubaho, kuko umutekano uzanwa n'abantu, ariko amahoro atangwa n'Imana. Rero amahoro ni ubuzima bunyuzwe ku giti cy'umuntu. Amen. Tubatuyeho amahoro ya Kristo, kandi mugire umugisha uturuka mu biganza by'Imana. Nge ndi mwene so Aniseti niyo mugabo, ndi umukristo, niyo ntego itumye turi kumwe hano. Aha ni ku ijwi ry'umukanguzi. Ukangutse niwe ubera ubugingo maso, kandi uri maso niwe ukangura abandi. Bene data, iyo tuvuze ngo aha ni ku ijwi ry'umukanguzi, ukangura ni Kristo, twe turi ijwi rye. Turarangurura kuri social media, mu butayu busa burya, ubutayu buberaho ubusambanyi, ubutayu bwerekanirwaho imirimo y'urukozasoni. Aha ni ku butayu. Social media nge nyifata nk'ubutayu, sibyo? Ariko bucamo umugezi. Ushatse uvoma kuri urwo ruzi rw'agakiza, kuko iyo ushatseho ijambo ry'Imana riraboneka, sibyo? Imana ibaha umugisha. Reka dufatikanye dusenge, nitumara gusenga tuganire ijambo ry'Imana. Mwami wacu Yesu Kristo, uwazutse mu bapfuye ukaba muzima abandi bakirurimo, wakinguye ibituro by'abera, ubimurira ubuturo, unesha Satani, utwara urufunguzo rw'ibizaba. Niyo mpamvu igeno ry'umuntu rigenwa n'Imana. Turagushimiye. Kuzuka kwawe byatubeshejeho, kandi kubaho kwawe biduhaye ihumure. Utandukanye n'abandi bami barapfa ntibongere kwibukwa. Hari n'abagira urwibutso rubi, imirimo yabo igahinduka igishungero kuri bene wabo basigaye. Rimwe na rimwe ubutware bari bafite bukabatera kunyagwa kw'abasigaye babo. Ariko wowe, natwe abakwiringiye, turanyuzwe, tuguwe neza, dufite amahoro kuri Imana yacu. Uyu mwanya turabigushimiye. Turanguruye n'ijwi ryacu ry'akanwa n'amavamutima angana atya,
ururimi rwacu runyeganyeze mu kanwa kugira ngo duhuze amavamutima azamuke, tugushimire kuri Imana yatinyutse urupfu kugira ngo tuzuke, ugatinyuka Gorigota ngo tutabambwa, ugatanga umubiri ngo uce inzandiko z'imigenzo n'imihango byaturegaga. Mwami, waduhinduye abera tutejejwe, uduha umwuka wo gutsinda ibyaha, uduha kwizera kutubeshaho, urangije utumenyesha n'iby'amasezerano y'ibizaba kugira ngo tubeho dukomeye. Urakoze, uri igitangaza, uri ntagereranwa, nta wundi wigeze ubaho ushobora gutera imitima yacu ihumure ringana rityo. Niyo mpamvu twatuye ngo uri Imana yacu, kuko nawe utigeze ukorwa n'isoni zo kuba Imana yacu. Abantu badutaye turi igishungero ntiwigeze udusiga, nyamara utugaruye umaze kudusiga utwambitse, abantu baraje. Bivuze ko abo ngabo n'ubundi ntibahari, bazanwe n'uko uhari. Wowe ubwo uhari rero komeza ubatwegereze, uduhe n'impumeko nzima, tubaturire impamvu z'ibyiringiro byacu, tubabwire imbaraga z'agakiza kawe kugira ngo nabo bakwizere bakizwe. Ni kumuririmbyi yaririmbye aravuga ngo numara kumwemera nk'umukiza wawe, tujye duhamya mu bandi ibyo wadukoreye. Duhamije ibya Gorigota wanesheje, duhamije iby'indwara wadukijije kanseri, hari abo wakijije sida, hari abo wazuye, hari abo wirukanyemo abadayimoni, hari abo wakije karande n'umuvumo. Amashimwe ni ayawe. Hari abo wahinduriye igisekuru bakura Mwami Data wa twese ku ngoyi, ubambitse icyubahiro, ubatuje heza. Imitima yacu inyuzwe n'ukuri Uwiteka Umwami wacu, turagushimiye, tukurambura ibiganza tuvuga ngo uri Imana yacu. Haleluya. Imfubyi waratureze turiho. Ubwo n'ubuhamya duhaye abandi bakiri mu cyiciro twari turimo, tubabwira ngo Imana iteze intambwe ku ntambwe aho tugejeje. Amen. Tubishimye kubw'izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo none iteka ryose. Amen. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana hano ku ijwi ry'umukanguzi, ariko dushaka no kujya dukorera ijambo ry'Imana ibiganiro bitandukanye, ko ha ku ijwi ry'umukanguzi ni cano tujye kujya tunyuzaho inyigisho z'umwihariko z'ijambo ry'Imana, za Bibiliya, ubuhanuzi bw'ibizaba, eschatology, hanyuma n'inyigisho zihishurirwa ry'umwuka tudashyizeho abandi bigisha, kugira ngo rero tugire umurongo mugari w'ivugabutumwa. Dufite cano yitwa Umutahajuru, tugiye kujya tunyuzaho ibiganiro, ujye ukore subscribe kugira ngo tujye tuyicishaho izindi nyigisho mu gihe tutazinyujije hano, kuko ijwi ry'umukanguzi dushaka kurihindura tukajya turikoreraho amateraniro online service, tukagira amateraniro ari live, kugira ngo twungurane mu bugingo, dufatane mu biganza kugera ku munsi w'ijwi ry'impanda. Ni ngombwa kugira ngo dushyiremo umwete. Twagiye tubona ingendo dukora hirya no hino, hari abantu bagiye badusaba ibiganiro by'ijambo ry'Imana, cyangwa se ijambo ry'Imana twigishije mu nsengero, mu madini n'amatorero tuba twagiyemo, mukabona ntimubonye uburyo mubibona. Twatekereje ko iyi cano ijwi ry'umukanguzi yaba urusengero tuzajya duteraniraho inyigisho, byaba ngombwa tukagira iminsi runaka idahinduka yo gukora amateraniro ya live. Hanyuma tukaba dufite na cano yitwa Umutahajuru. Umuntu wese wumva iwaba ari mu ijuru, wumva ubugingo ari ubwawe, wumva waraburazwe, iyo cano uyikoreho subscribe kugira ngo tujye tuganira. Uri umutahajuru nyine, tuganira ibyo mu gihugu cy'iwacu. Imana ibaha umugisha. Nonaha ntabwo nje gutinda, muraza kunyihanganira nimubona ku kuboko nshyiraho agatambaro hariho igikomere, ndashaka ko kigaragara cyangwa se kijya ku karubanda, ntacyo bitwaye, muranyihanganira. Rero reka tuganirire ijambo ry'Imana. Maze iminsi nsenga, maze iminsi ndeba abantu basenga, maze iminsi mbwiriza ndeba abantu babwiriza, maze iminsi numva abantu bahishurirwa kandi nanjye mpishurirwa. Numva ngize ishyaka kandi mpawe imbaraga zo kugira ngo tujye in deep mu byahishwe ubwenge bw'umuntu, bigasobanurirwa cyangwa bigahishurirwa ubugingo bw'abera, kugira ngo tubimenyeshe itorero rikiri mu isi, bibe ibituma ubugingo bw'abantu bukomera, ubwenge bumenya, ndetse n'imibiri izurwa. Ijambo ry'Imana ni ubuzima.
ni imibereho. Ndagira ngo mvuge ntuje kugira ngo munyumve. Twagiye tukunda kuganira tukavuga ibintu bisa naho bizimije, abantu basa naho batabyumva, ariko reka nitiza aka kantu gatoya. Iyo tuvuze ngo ijambo ry'Imana, Dawidi yarabivuze aravuga ngo ijambo ryawe Mana ryaranzuye. Yaranditse, umwanditsi wa Zaburi aravuga ngo iki nicyo kimara umubabaro, ni uko ijambo ryawe ryanzuye. Sindi gushaka kubirambura cyane ngo ube birebire, ndi introducinga kugira ngo ndakora iyi introduction kugira ngo dutegure imitima yacu. Ndumva buri munsi ku ijwi ry'umukanguzi muzajya mubona ikiganiro, ariko nibura gatatu mu cyumweru hajyeho ikiganiro cy'umwihariko gitandukanye n'ibindi, kivuga kuri ibi bintu by'umwuka wera n'umwuka, kuri izi nyigisho ngira ngo tuganireho. Kubera iki? Iyo tuvuga ijambo, bakubwiye ngo fata ijambo, mu buryo bw'umubiri kuri twebwe ntabwo ijambo warifata, ariko mu buryo bw'umwuka ijambo ryawe bararifata bakarikwambura, ukaribura wararihawe. Bakubwiye ngo mpijambo, utega amatwi. Ijambo nturireba, ijambo nturifata, ijambo bararyumva. Ariko spirituwe Roma, ijambo rikwiriye kugaragara. Iyo bavuze ngo uriya muntu yahawe ijambo, iyo tuvuze ijambo ry'Imana ntabwo tuba tuvuze ijambo ryumvikana gusa, ni ijambo ryumvikana nk'ikivuzwe amatwi akaryumva, ariko rikaba n'ijambo ryumvikana muri mayindi rigatransforma, rigahindura. None ko tumaze iminsi duhishurirwa, ni iki gituma abantu bumva ijambo nk'ukoze ku mudende? Uku ni kugira gutya kuri mikoro, abantu muri kunyumva muri kubyumva, uku ngira murabyumva. Iryo si ijambo. Hari abantu bumva ijambo ry'Imana rero nka gutya ntibifite icyo bisobanuye, ni urusaku. Ariko hari n'abantu bumva ijambo ry'Imana bakamenya n'ibyaryo. Amen. Ko niko kumva ijambo ry'Imana. Ni iki gituma ijambo ry'Imana ritumvwa? Ubundi umuntu ntabwo yumvisha amatwi, amatwi yumva urusaku, ariko ubwonko bwumva imvugo, bukanazitandukanya, bukanashyira mu bikorwa ibivuzwe. Impamvu mbabwiye ko nshaka kutuganira ku mwuka, bakundwa, inyigisho z'umwuka, ubuzima bw'umwuka n'imibereho y'umwuka, abakristo babifata nk'ibintu by'umwuka bitari ibyabo. Ariko nyamara ugasanga tubaho mu buzima bw'umwuka, amasezerano yacu ari mu mwuka, intambara turwana ziri mu mwuka, ibitero bidutera biri mu mwuka, umurozi ukuroga kuroga mu mwuka, utakugaburiye arabyohera, utagukubisa aratera iki, byose birakorwa mu mwuka. Noneho ukibaza, kubera iki twirirwa tuvuga mu mwuka tukabwiriza kuzura umwuka ku munsi wa Pentekote, ariko tutari self mu mwuka, tutarinzwe, nta defense dufite, nta mbaraga, nta security dufite mu mwuka? Gute umuntu wuzura umwuka, akabyarwa n'umwuka, akabatizwa mu mwuka, wizera umwuka, aterwa n'intambara z'indi myuka nazo zikanyura mu mwuka zikagukubita? Ni wowe w'umunyantege nkeya, ni umwuka utakurimo, cyangwa ni ijambo wumvise nabi? Sinzi niba ibi bintu namwe mubyibaza. Umuntu agafata amasengesho y'iminsi 40 ukayamara utuye hamwe wari utuye uri kuyasenga. Simvuga kwimuka mu buryo bwa gature mu nzu wari urimo, uracyatuye muri ya kamere, bya bikorwa nibyo ugikora, ibyo wararikiraga nibyo ukirarikira, idini wasengeragamo bakuzi kuri ya revo, ariko kandi ukitwa umunyamasengesho. Hari imbaraga Satani yateje itorero
zidegrada amasengesho yanyu, zigatesha agaciro ijambo twumva atari uko ritavuzwe, ahubwo tukaryumva bitandukanye n'intego yaryo, tukaryumva nk'urusaku, tukumva indirimbo nk'umuziki. Nyamara abavandimwe, inshuti z'umusaraba, iyo muri kumva umuziki uracuranga ukagera mu marangamutima, ukarenga amarangamutima ukajya mu mitekerereze. Iyo wageze mu mitekerereze uvuye mu marangamutima utangira ukunezeza, iyo ugeze mu marangamutima utangira ukuyobora, iyo ugeze mu kukuyobora ukujyana muri dimansiyo igushyira kuba nk'icyo uwacuranze ari cyo. Ndabaha urugero. Muzi impamvu dufite abantu benshi b'abarasta? Ni ukubera injyana ya rege. Burya rasta ni idini, rasta ni imyemerere. Ntimuze kugira ngo rasta ni dreads, no. Rasta ni imyemerere. Ariko noneho bifashishije umuziki. Inspiration yabo, iyi inspiration yabo iragenda ikinspira abantu, noneho abantu bagatangira kwiga kuba nk'aba bantu, nk'aba barasta, nk'aba bacuranzi. Ntimugire ngo iki gikorwa gikozwe na wa mucuranzi, no. Wowe nawe hari ikirere mwahuriyemo, mugihuriyemo kiragukonvenka. Umaze kuba konvenke uba transformed, urahindurwa. Kiraza kikakwenforma, kiguha amakuru yakura ku byo uri kumva, noneho ibyo wumva bikagutransforma, bikaguhindura. Iyo bimaze kuguhindura ubaho utari wowe, ubaho ugenda nka runaka, wambara nka runaka, urya ibyo arya, unywa itabanywa, inzoga anywa, uko yambaye completely ushushanya ubuzima bwe. Niyo mpamvu turi kubyara urubyaro ugasanga ntiruri gukurikiza imirimo ya gikristo. Ugasanga umuntu afite umuntu akurikira yabaye nkawe, ibintu byamwafectinze nawe biramwafecta. Bene data, nshuti z'umusaraba, ibintu ndi kuvuga niba bikomeye, niba bisobanutse, ariko ndashaka gusengana n'abizera. Amasengesho afungura ikirere cy'ubutware bw'abizera. Iyi minsi ni igihe umwuka w'ubusambanyi uteye abagabo bubatse kuruta abasore batubatse. Ni igihe umwuka w'ubusambanyi uteye abagore bubatse kuruta abakobwa batubatse. Ni igihe abakobwa batakiri kwifuza kurongorwa ngo bajye mu ngo, abasore batakiri kwifuza kujya mu ngo. Ni igihe urubyiruko rukunze inzoga kuruta inama. Mperuka kureba icyegeranyo kimwe ahantu hamwe, cyari kiri kuri sheni imwe, cyakorewe kuri televiziyo imwe y'i Burayi. Bari kuvuga ngo bababajwe n'ukuntu urubyiruko rwa Afurika rutari kunywa inzoga nk'uko bikwiriye. Iki gihe Afurika igezemo kugira ngo ikanguke, yimenye, imenye ubutumwa bwiza, nibwo ababwiriza butumwa bari bakwiriye guhagarara ngo babwirize, batakiri gushaka imbaraga z'umwuka, batakiyiriza ubusa, nibwo batagisenga, nibwo batagisoma Bibiliya, nibwo bagiye kuraguza kugira ngo bahabwe imbaraga zo gukora ibitangaza, abantu babayoboke. Nimureba amacacizi menshi akomeye ari kuberamo ibitangaza bitagira ubutumwa. Mwebwe ntimutekereza ko Satani yamaze kuturasa ashingiye ku bazwi kugira ngo apfobye ibyo muzi mu byanditswe byera? Bene data, Yesu yabwiye Petero ijambo rikomeye, aramubwira ngo
iki gihe turimo si icyo kurwana intambara y'umubiri. Aramubwira ngo iyo nkota nibyo urayifite. Petero, inkota ufite iratyaye, urwubati rwayo rugufasheho. Reka nkubwire wowe unyumva, nibyo inkota yawe iratyaye, igishoro cyawe ni kizima, n'iduka ucururizamo ni ryiza pe, naho wageze nasiyonalite warayibonye, na digiri yawe yahawe uburenganzira, urakora, inkota yawe iratyaye. Ariko iki si igihe cyo gukoresha inkota yawe. Ni ukuri, reka nkubwize ukuri, uri kurira kubera ko uri umwana w'umukobwa, uri mwiza kuko urishima. Wowe warishimye ubona uri mwiza unateye neza, ariko uri kwibaza ngo kubera iki ndafite umugabo. Wabaye umugore w'umutima ushaka kuguma mu rugo rwawe, ubu umugabo wihangana ngo ugume mu rugo rwawe, ariko ibyo byose byagiye binanirana. Ndagira ngo nkubwire ngo ibyo bigutera umubabaro wo mu mubiri, bikakwangisha abantu bakubona mu mubiri, ni intambara itegurirwa mu mwuka aho utareba, ariko ikaza kukubabariza ku mugaragaro. Rero iyo nkota yisubize mu rwubati, imyaka ufite ongera uyibike, uyifate nkaho utanariho, nkaho unavutse vuba, ubwiza ufite wongera ububike, digiri yawe ongera uyidepoze uyibike, ntitukwimishije akazi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo iyi ntambara si y'umubiri, uru rugamba ni urw'umwuka wera. Amen. Ni urw'umwuka wera. Umbwira gute indwara umaze iminsi urwara gukira biranze, usengeye abana biranze, wabahaye uburere ntibikunze, urihanganye ntibikunze, ugerageje kubaka nabyo biranze, uracuruje nabyo ntibikunze, byose byangira iki? Wacumuye iki ku Mana? Watewe n'intambara mu buryo bw'umwuka utari kumenya, wirwanira mu mubiri. Iyo tuvuga umwuka mugira ngo ni umuyaga utumuka. Umwuka ni ikinyabuzima gisoma imitekerereze yawe kikanayiyobora. Umwuka, nimvuga umwuka w'Imana niko uteye, nimvuga n'uwa Satani nuko uteye completely. Itandukaniro bitandukaniyeho nuko umwuka w'Imana ntiyoshya, ntatura abantu mu moshya. Umwuka w'Imana aratuyobora, uwa Satani ukatuyobya. Bene data nshuti z'umusaraba, uribaza niki kikunyaza icyubahiro cyawe? Eske koko wari wararemwe ngo ujye uhora mu mabaze, mu marishe? Waremwe kugira ngo wambare usyutinge, wambare amasuti meza? Nicyo twaremewe, kugira ngo tujye duhagarara imbere y'abantu bakoma amashyi ngo n'iseti turakuzi wabwirije? Nicyo twaremewe. Twaremewe kuramya no guhimbaza Imana. Utekereza se ari iki cyagukuye mu ntego nyayo yo kuremwa kwawe? Ikintu kigenda kidukura mu cyo twaremewe. Ndi imbere yanyu n'imbere ya Kristo Yesu, umwami wampamagaye akampamagarira kuba umugaragu wo muri mwebwe. Ndagira ngo mbabwire ko umuntu ugukura mu ntego y'icyo mwaremewe akubuza n'ubugingo. Bavandimwe, twaratewe. Aho ubona guhanura mu itorero bitakyemerwa, twaratewe. Guhagarara mu muhanda ubwiriza ubutumwa bwiza n'abakirisitu musanzwe muhuje kwizera, ntibagusuhuza, bagutera umugongo bakihisha. Twaratewe umwuka wo kudahamya. Satani ntatwemerera ko duhamya icyo turi cyo. Twaratewe kuvuga ko usenga bimaze kuba igishungero, wumva utewe ukozezwa n'isoni. Bene da, umwuka wa Satani adufate bene urwo rwego. Icyanditswe kivuze ngo iki? Kadusome iri jambo muri Yesaya igice cya 2, Yesaya igice cyaho cya 2 umurongo wa 22. Ariko mpereye ku murongo wa 18, reka mpere ku murongo wa 19 kugira ngo mubyumve. Yesaya igice cya 2 umurongo wa, reka duhere kuri 17. Ibi mbibabwiriye iki? Nababwiye ngo ni introduction yo kugira ngo dutegurane kujya tubana muri
sindi buvuge ngo ni amateraniro, sindi buvuge ngo n'uyu mwanya w'ijambo ry'Imana wo kumenya ibihishwe no guhishurirwa biduheshe kumenya Kristo. Bene data, iyo tuvuga umwuka wera, ikintu kinteye agahinda, muzi ko abakristo benshi bazi umwuka wera nk'impano zituma abantu bahanura. Uzi ko iyo ubajije umuntu ngo umwuka wera ni iki, arakubwira ngo ni indimi z'umwuka. Ntabwo bashobora gufata umwuka wera nk'imbaraga zibarinda iyo mivumo n'imyaku yose ya Satani. Ntibashobora gufata umwuka wera nk'ubuzima bw'Imana butura muri twebwe bukaduha impinduka mu banyamahanga. Umwuka wera ni nk'igishirira. Ikara iyo riri kwaka rikagera mu mbabura yandi makara atari kwaka, yose arafatwa, imbabura igahinduka umuriro kubera umwuka wera. Ni iki gitumye aho ugeze uhindurwa aho guhindura? Sibyo? Wamenye umwuka nk'impano ariko ntiwagize umwuka nk'imbaraga. Musome Bibiliya, Yesu yaravuze ngo muzahabwa imbaraga, umwuka wera nabamanukira. None uyu munsi abantu benshi banyandikira barambwira ngo nsengera mpabwa imbaraga, mpabwa umwuka wera wo guhishurirwa, ariko umwuka wera nk'imbaraga zituma mwaka mugakongoraho muri ntazihari. Umwuka wera nk'imbaraga zituma mutsinda ibyaha, isi ikabona ko muri abizera ntawe uhari. Ariko murashaka umwuka wera nk'imbaraga z'impano. Niyo mpamvu abantu bagira impano ntibagire imbuto, ntibagira imbaraga z'umwuka. Niko abantu bateye. Abantu babura imbaraga z'umwuka ntibagire imbuto, ariko bakagira impano z'umwuka, bagahishurirwa, bakerekwa, ariko ntibagire imbuto. Ibyo ntibituma amakuba ya Satani atagera muri twebwe, ntibituma Satani atatwiba ngo aduhondere mu gafuka, aradukubitira mu gafuka. Ariko bera b'Imana niwuzura imbaraga z'umwuka, amen, nuhabwa imbaraga z'umwuka, ibiteye ubwoba bya nijoro ntibizagutinyisha. Imvura yo ku manywa y'ihangu ntizakunyagira, n'ukwezi ntuzagutinya. Haleluya! Imana iduha imbaraga z'umwuka. Imbaraga z'umwuka ni ubuzima butubeshaho mu gihe cy'urupfu. Imbaraga z'umwuka ni ubutware butuma tunetraliza izindi mbaraga. Force satanike zose zitsindwa n'imbaraga z'umwuka. Imana ibaha imbaraga z'umwuka mutsindi imirimo y'uburiganya bwa Antikristo n'amazikuko y'ikuzimu azikukiye kurwanya abera. Bene da, tugeze mu gihe strategike za Satani zamaze gukorwa, bamaze gutegura uburyo amadini n'amatorero agiye kujya abaho acuruza udukingirizo. Ibi twagiye tubabwira mbere, ibintu bigasohora mubireba, ariko amadini agiye kujya agira udukingirizo. Bavuga ati niba umuntu ananiwe kureka gusambana, natwara agakingirizo akoresha. Nibabishyira ku nsengero muzabibona. Mugiye kuvuga ngo amadini n'amatorero ntazabyemera. Baroko, inshuti z'umusaraba, mugiye kumva abapastori bababwira ngo niba munaniwe kwifata nimukoreshe prudence. Ntabwo ari ukugira ngo mwirinde sida. Hari ibintu byinshi bizababaho muzabona. Imbaraga za Satani zazamukiye kurwanya itorero. Nimuhumuke. Aha abahanuzi bahanuraga bakavuga ibizaba, basigaye birirwa bateraterana amagambo kuri social media ngo nari nabihanuye none birabaye. Wakigumiye mu buvumo, wahanuye kwigumiraho kubera icyo ushaka kwiyereka b'Imana yakurinze. Bene da, nubwo Imana yagutumye mu bantu, ariko ikomeze ikurinda abantu. Nubwo umugisha wawe uri mu bantu, ariko Imana ikurinde n'umuvumo wo muri bo. Nubwo ubwisho bwawe ari mu bantu, ariko ikurinde n'amacumu yo muri bo, mu izina rya Yesu. Yesaya 2 duhere 17. Haravuze ngo nuko agasuzuguro k'abantu kazashyirwa hasi, n'ubwibone bw'abantu buzacishwa bugufi. Uwo munsi Uwiteka niwe uzogezwa wenyine. Ibigirwamana bizashiraho rwose. Abantu bazinjira mu buvumo bwo mu butare no mu nzobo zo mu butaka, bahunge igitinyiro cy'Uwiteka n'ubwiza bw'icyubahiro cye, ubwo azahagurukana imbaraga aje guhindisha isi umushyitsi. Uwo munsi abantu bazajugunya ibishushanyo byabo bisengwa by'ifeza n'iby'izahabu byacuriwe
gusengwa. Babijugunyire imbere, babijugunyire imbeba n'ubucurama. 21. Bajye kwihisha mu buvumo bwo mu bitare no mu bihanamanga, bahunge igitinyiro cy'Uwiteka n'ubwiza bw'icyubahiro cye, ubwo azahagurukana imbaraga aje gutera isi umushyitsi. 22. Nimureke kwishingikiriza ku bantu bafite umwuka mu mazuru, mbese mubaca iki? Niba Bibiliya itatwemerera kwishingikiriza abantu bahumeka uyu mwuka, wowe kuki wihindukira igishingikirizo? Impamvu nashatse kuganirira ijambo, nashakaga kubabwira gutera ubwoba kw'Imana mu nzobo. Bamwe bazabura aho bihisha. Iyi ni Imana izabije gutera isi ubwoba. Iyi Mana ko iri muri twe, kwikorera muri wowe. Dayimoni izi Imana, dayimoni itinya Imana. Mwibuke Yesu yirukana abadayimoni mu mugana w'ingurube. Abadayimoni bamubona nibo bahinze umushyitsi, baravuga ngo duhuriye he nawe Yesu umwana w'Imana, ko turi ingabo y'ikuzimu wowe ukaba umwana w'Imana? Baramubwira ngo tujugunye hariya ntuducireho iteka ngo turimbure utwice. Barabizi ko bapfa. Uyu munsi dayimoni ntipfa, ariko iyo igeze imbere y'imbaraga z'Imana irabizi ko idahoraho. Amen. Irabizi ko mu biganza bya Kristo harimo urupfu rwa dayimoni. Babwiye Yesu ngo witwica urupfu rw'agashinyaguro. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Bivuze iki rero? Mbivugiye iki? Niba batinya Yesu bingana gutya, Imana ikaziyerekana na gutera ubwoba bingana bitya, utekereza kubera iki dayimoni guhangara kandi muri wowe harimo ubuturo bw'Imana izatera ibiteye isi guhunga? Kubera iki sitakubona nk'umutware kandi ijuru uri kwita umutware? Kubera Yesu yaduhaye ubutware, aduha ubushobozi, aduha ububasha. Birenga icyo, ntitwaba abatware batwara ingoma ya Kristo gusa. Aravuga ngo nimube mu izina ryanjye. Bivuze ngo aho narindi nimuhabe, uwo narindiwe nimumube. Afata umwuka yahumekaga arawuduha, ubu twe turaba Yesu. Narabibabwiye bene data, iyo tuvuga ngo turaba Kristo, mvuze ngo turaba Yesu, abantu bafite umutima makanyi w'ibyaha bibatera guhinyura ubutumwa bwiza bumva nguye. Ariko mvuze ngo turaba Kristo, murabyumva. Niba uri umukristo, turaba Yesu Kristo. Rero ubuzima dufite yaduhayeho umwuka wera nk'ingwate. Umuntu ufite ingwate banke ntimusuzugura. None ko ufite ingwate isi gusuzuguye ite? Ko ufite ingwate ibyaha bigutinyutse bite? Ko ufite ingwate dayimoni gutinyutse ite? Ko ufite ingwate abo banyazi bagutuyemo batebera b'Imana. Iyi ntambara si y'umubiri, ni intambara y'umwuka. Ndagira ngo ngufashe ubanze wisuzume, wikumva ijambo nk'urusaku. Tekereza ibintu umaze iminsi ukunda, Imana irabyanga. Kandi ibyo Imana yanga umaze iminsi ukunda, wowe ukunda gukora ibiguhesha icyubahiro Imana yaguhamagariye. Noneho nyuma y'ibiguhesha icyubahiro Imana yaguhamagariye, ukajya gukora n'ibyo Imana yanga. Uzi ikintu Satani yakreye? Yagukundishije iyo mirimo kugira ngo ahinyure guhamagarwa kwawe, asenye igicumbi cy'umwuka w'Imana n'imbaraga zawo ziri muri wowe. Agisenyesha imirimo yawe. Wiruke inyuma y'umubiri, ushyire mu bikorwa iby'irari ry'ubusambanyi bwawe, wiruke mu bapfumu, uhinduke igicumbi cy'ibindi bigirwamana. Bene data, imyuka ya Satani iri gukindura abantu. Ibirwara by'ibyorezo byamaze kwataka abantu, kandi twebwe nubwo tumeze nk'abantu ntiturwana nkabo. Eske ni amasasu yashize mu ntwaro zacu caginga? Ongera usenge. Aka gasuzuguro kari kukubaho
ugiye kuvuga ngo warasenze nibyo, ariko reka tubanze turebe. Wasenze iminsi 40, usenga iminsi 21, usenga iminsi 7, usenga 3, usenga 1. Wasengeye mu nzu, usengera hanze, wagiye mu rusengero, usengera mu buvumo n'ubutayu, ntacyo utakoze. Hari n'igihe wasenze amasengesho nk'ayo nkunda, nanjye nkunda kuzenguruka nsenga, ugasanga nafashe urugendo rw'ibirometero bingahe ndi kwizengurukira nsenga, abantu bakabona ndi muri siporo, ndi kwisengera. Ayo masengesho ndayakunda. Nawe ushobora kuba ari kusenga cyangwa se usenga mu bundi buryo. Reka turebe kubera iki umwuka ukurimo utamusengesha ngo agire ibyo ahindura. Ndagira ngo tuganire twitonze. Bivuze iki rero? Biravuze ngo niba umwuka ataraguhinduye, ntago nawe uzakoresha umwuka ngo umuhinduze, kuko wowe ni wowe ugoranye. Karande uriho ntigoranye nkawe. Umwuka nagushobora, wowe ugashoboka, amen, azanagushoboza kuko urashobotse. Ntabwo ushobora kubwira umwuka ngo kora iki, kuko ntabwo dusenga mu mubiri. Musome Yohana 4, Bibiliya iravuga ngo abasenga mu mwuka no mu kuri nibo data ashaka ko basenga. Ahandi hose musengera Imana ntibishaka, irashaka ko dusengera mu mwuka. Amen. Irashaka ko dusengera mu mwuka no mu kuri. Ahandi usengera hatari aho ntihemera. Mu idini ry'iwanyu Imana ntihemera, yemera mu mwuka, ukajya mu idini ry'iwanyu ari kuri no mu mwuka. Haleluya. Yemera mu mwuka uri mu kuri, ukajya no mu rusengero ari kuri mu kuri. Naho hemewe, no muri ubwo butayu bwemewe, jya gusengerayo ariko uri mu kuri, uri no mu mwuka. Niba rero uwo mwuka yaraguhinduye ukaba umuntu ushobotse, ubwo umwuka yaragushoboye, urashobotse. Niba ushobotse rero bwira umwuka ngo warampinduye, hindura nibi. Kuko umwuka utaraguhinduye ntacyo wawuhinduza ngo gihinduke. Usanga abantu benshi dushaka ko umwuka ahindura ibyacu atarahindura twebwe benewo. Uko ushaka ko umwuka akora ibyawe, niko umwuka ashaka kukoreka, kuko nawe urugwe. Umwuka rero ari priority, niwo wibanze. Ashaka ngo ukore ibyo ashaka ko ukora, kugira ngo agukorere ibyo ushaka ko akora. Noneho rero bera b'Imana, ndabisubiramo nitonze. Umwuka utaragutsindiye irari ry'ubusambanyi, umwuka ntagukuremo ikinyoma n'amoko, umwuka ntagukuremo ubwo bwicanyi n'ubugome, umwuka ntagukuremo kujya kuraguza no guca ibico no kwifuza amakuba kuri bene so. Uwo mwuka ntawugukuremo. Nujya gusenga ukawuzura, uzagumana impano z'umwuka. Satana aziprofita kuvangira vangire n'itorero, ariko ntacyo uzasengera kuri we ngo gihinduke, kugira ngo ubeho uzeskoroka, kugira ngo ugire icyo ubona uziba. Nawe urabizi ko ibyo ufite atari Imana yabiguhaye, ni udutekinike wakoresheje. Wibeshya ngo ni impano z'Imana zabikoze. Wibeshya, wibeshya, wibeshya. Urabizi ko uri umuhanuzi, reka mbyemere, ariko nturahindurwa n'umwuka wiwuhinduza abandi. Urabizi ko uri umunyamasengesho, amasengesho usenga nayo ku munwa avuga, ariko se umwuka usengeramo wowe nawo mugirana isano y'umwuka wawe nawo. Inkomoko ikigaragaza ko we n'umwuka w'Imana mugirana isano, nuko wera imbuto z'umwuka. Ntuba ugifite umuzi w'ibisharira, wera imbuto z'umwuka, ugasengesha umwuka. Nshaka ko tuganira ku mwuka, bizafata iminsi irenga 40 ingahe, ariko tuganire ku mwuka. Kubera iki izi ntambara ziduteye? Baroko, twize umwuka nk'inyigisho, ntitwiga umwuka nk'ubuzima ngo dufate ubwo buzima. Twumvise umwuka nk'impano, ntitwafata umwuka nk'impinduka. Nukujya duhura tukaganira umwuka kuri Pentecote, tukabwira umuntu ngo ururimi rukujemo ruvuge, utaravuga urwo gukiranuka n'urw'umwuka nirushaka rurorere. Ururimi ruvuge,
icyongereza uvuga cyose kimaze iki, igifaransa uvuga kimaze iki, ariko imbuto wera. Erega ibyo byose tubimenya ku bw'amaco y'inda, nibyo bitumenyesha indimi, ni ukugira ngo dukominikane n'abantu tuzabe mu isi nta kitugoye. Ariko imbuto z'agakiza, ururimi rw'abakiranutsi, amen, ururimi rw'abakiranutsi urusengamo ijuru rikumva, n'ikuzimu bagakangarana iyo uvuga ururimi rwo gukiranuka. Haleluya! Umva Simiyoni yasenze mu rurimi rwo gukiranuka, abwira Imana ngo nahoze ndi umugaragu wawe, ntegereje agakiza kawe, none amaso yanjye abonye agakiza kawe, sezerera umugaragu wawe amahoro nitahire. Abonye agakiza kawe. Oh, haleluya! Umva ururimi rwo gukiranuka. Narinzi ibyo kwizera, narwanye intambara nziza, narinzi ibyo kwizera, ibisigaye mbiki ibikamba ryo kwizera. Umva ururimi rwo gukiranuka. Imana dukorera ibasha kudukiza, ariko nawe itadukiza ntiducumura ku Uwiteka. Umva ururimi rwo gukiranuka. Muka Potifari, nubwo abagaragu badahari, abayuda bagenzi banjye bakaba badahari, oh haleluya, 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 bene Aburahamu bakaba batari hano, ariko Imana ya Isiraheli ihari, ntabwo ndi buyicumureho. Umva ururimi rwo gukiranuka. Umva ururimi rwo gukiranuka. Umva ururimi rwo gukiranuka. Nta cyatuma ducumura ku Mana. Ururimi rwo gukiranuka ni uguhamya iby'agakiza, ukagaragaza imbaraga zo kwizera, ukabana n'iyo uhamya mu makuba yawe, ukaba ukijijwe umujinya w'ibyaha, umujinya wa Satani, ndetse n'igikuba kizatera abanzi b'Imana. Hanyuma uwo mwuka niwumva ururimi rwo gukiranuka, uzahinduza umwuka, ibyo urimo bihinduke. Uzasengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga, kuko uravuga ururimi rwo gukiranuka, umwuka kumva. Abakiranutsi nibo bazwi n'Imana, nibo bamenywa nayo. Gukiranuka ni ukwizera. Gukiranuka ni ukwakira impinduka y'imirimo yose Imana yakoreye muri twebwe, hanyuma tugahindukirira Imana aho kuyihunga tukayihungiraho. Bene data, dusenze iminsi, duhishuriwe igihe, ariko shaka impamvu, shaka impamvu, shaka impamvu. Nshuti z'umusaraba, ndambiwe kubwiriza ubutumwa butagira icyo bunkoraho, kubwiriza ibintu bihindura abantu, nkavuga ibintu byahinduye abantu, ngewe ntahinduka. Kwacinara Yesu, kwacinara Yesu. Kuzura umwuka wera utuma abantu bumva icyo umwuka avuze, ariko nge sinumva icyo umwuka avuze. Kwacinara Yesu, kwacinara Yesu. Gusengera abandi bantu bagahinduka, ariko wowe ntuhinduke. Kwacinara Yesu. Iyo tumeze dutyo rero, tutarahinduwe n'umwuka, tugashaka guhinduza umwuka ibindi, isi tubona nk'igikoresho cyayo mu muhamagaro wacu. Mwumva iyo mvune. Abantu batizera uko twizera, bakoresha kwizera kwacu kugira ngo tugere mu nyungu zabo. Nicyo Satani yakoreye itorero. Nimvuga itorero, reka mvuga amadini. Aradukoresha mu buryo bwo koroshya ibyaha, imitima y'abantu gahinduka inyama z'inkovu zibikomere gusa. Agakoresha wa muhanuzi ngo ajye ahora mu byaha, kugira ngo Satani amuhindure ikirego, aregesha abandi uti wowe surinde runaka, we nturebe uko yabaye. Agafata umushumba akajya kumurika itorero ryose kwa Satani, akarijyana mu bapfumu. Umwuka wera ni iki? Ni Imana. Ese mwagize ngo umwuka atura mu mubiri? Umwuka ntago atura mu mubiri, atura mu bugingo. Iyo umubiri ufite umubiri gusa, ntabwo haza umwuka, haza impano z'umwuka. Umwuka adahari, niyo mpamvu ubona ntuza ahanura ari umusambanyi, ni umusinzi, ntatinya icyaha, ariko kandi arahanura. Niyo mpamvu mubona umuntu ukavuga se koko uyu muntu ibintu akora yari umukozi w'Imana koko.
impano umuntu w'umubiri arazakira, ariko umuntu ufite umwuka w'Imana udafite impano z'umwuka ntiyakira impano z'umwuka, yakira impinduka z'umwuka. Abantu mube muretse gusengera impano z'umwuka, tuzabigeraho turebe igituma ziza, kandi ndabizi ko tuzasozanya abantu barakinguriwe amadirishya y'impano z'umwuka. Ariko mbere yo gusaba impano z'umwuka, saba impinduka z'umwuka, usaba ubwenge bw'umwuka, usaba imbuto z'umwuka, usaba imbaraga z'umwuka. Amen. Turi hano ku ijwi ry'umukanguzi, ndasenze ngo Imana ibahe impinduka z'umwuka, ibahe imbaraga z'umwuka, ibahe imbuto z'umwuka, ibahe ubwenge bw'umwuka, ibone kongeraho impano z'umwuka. Mana, turagushimiye, uri Imana y'urukundo, uhishura byinshi. Umwuka wera atura mu bugingo, ubugingo butura mu bwenge bw'umuntu wahamije Kristo, akarwana no guhinduka, akareka ibyamunezezaga kugira ngo anezeze Imana. Iyo umuntu aretse ibyamunezezaga kubw'umunezero w'agakiza, Pawulo yabyise igihombo, yaravuze ngo ibyarindamu nabihinduye igihombo kubwo kuronka ubutunzi bukomeye butagira akagero. Umunezero wacu ntungana n'amahoro yo muri Kristo. Kureka ibitunezeza tugafata amahoro yo muri Kristo bituma tubaho n'igihe cyo gupfa. Ubwo nibwo bugingo, ubwo nibwo kukumenya. Iyo tumaze kukumenya, uduha umwuka wera agatura muri ubwo bugingo, ubugingo bugatura mu mibiri yacu. Iyo bumaze gutura mu mubiri, buduha impinduka. None Mwami, twasabye impano tudafite impinduka, twakoresheje impano tudafite impinduka, twabwirije tudafite impinduka, twasenze tudafite impinduka. Dushaka ko umwuka dukuraho karande, natwe ubwacu turi karande. Dushaka ko umwuka dukiza indwara, natwe turi virusi. Dushaka ko umwuka adukuraho amakuba, natwe turi amakuba ku bandi. None turasabye ngo uhere kuri twe, hindura twebwe, ibyo turimo nabyo tuzabihindura. Turagushimiye ku bwawe none n'iteka ryose, Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. Ijwi ry'umukanguzi.